Rwanda banyarwanda kazi reka nihute mite ntongana reka mite ntukana muramba bara ntabwo ari ugutukana bisanzwe mbangira ngo namwe mbibarize ndagira ngo mubanze murebe ishusho nimwitegereze ishusho murebe ishusho murebe ndageka mwese mwayibonye iyi video uyu mugore muramubona ninde ni mugore ki avutse ryari murebye ari murenje imyaka ingahe kuko icyo nzi cyo nuko uyu mugore mureba umubona watunaye wabize cyunzwe watubikanye washishikaye ntabwo agejeje imyaka nibura 40 tubare nibura 28 cyangwa se 33 none w'igitangaje nibyo koko ashobora kuba akunda u Rwanda nta kibazo mfite ariko namwe mumbwize ukuri murebe murebe mwitegereze murebe icyokera afite murebe icyunzwe yabize murebe kubira icyuya icyambere umugabo uri kuririmba muri kumva yitwa Kitoko Bibarwa uyu Kitoko ntari no mu gihugu cy'u Rwanda just indirimbo yarayiririmbye ari komereza nk'uko muza abahanzi ntibasaze bihangano ntibisaza biterwa n'igihe cyangwa se biba bishya bitewe n'igihe kuko naye amasara abantu tukiririmbo turimbo twa Medi nk'amayobera igihe byakuyobeye nk'inkora mutima igihe utangiye kwinjira mu rukundo biki n'ibintu nk'ibyaru turimbo tukiririmba hari n'abajya baririmba zanuza za za spesiyo za anonsiata za herariya hari abajya baririmba za zino ndirimbo za nyiratunga hari abajya baririmba za VIP wenzangu indirimbo ntizisaza biterwa n'igihe wowe urimo ikaba yaza nka inspiration noneho rero ndagira ngo nibarize abanyarwanda nkiri cyano ry'umugore nk'uyu mutindikazi arashya yaruhe ese ubu ngubu reka tuvuge iyaba ari mwene Rutagambwa Paul yari kuba none haya masaha byari kugenda bi ntabwo rwose yari kwambura ubusa akatera umwaka abanyarwanda ngarebe icyunzwe yabize aratutubikanye icyo nzi cyo nuko nta nubwo yagiye guhinga ngahingira umwe abana be nta nubwo yagiye gupagasa ngapagasiriza abana be ariko yaje kubira icyunzwe muri stade nyamara banyiri ubwite bazi inyungu bafite inyungu mw'ibyo byabaye mw'ibirori byabaye barigarame barigarami ubu bukoroni rero bwo kugira ngo wigaragaze neza bagushime ntabwo nzi ko buzarangira mu Rwanda kuko bench most of them bench mu Rwanda baba muri ubwo bukoroni bwo kumva ko niba hari ikintu bakoze bashyizeho umwete hari umuntu uri buvinyuma akabashima nagira ngo mbwire uyu mugore n'abandi bameze nkawe ibyo byose murimo nibisubize inyuma mu Rwanda mu buryo indirect na zahora mbibabwira ibyo mukora mwebwe ntabwo muzi ingaruka zabyo just mutekereza ko muri guhaza amaranga mutima yanyu mutekereza ko muri guhaza ibyiyumviro byanyu ariko musubiza u Rwanda inyuma mu myaka ya za 1000 ku ngoma ya cyami kubera ko aya masaha abantu bari kuri video bari kureba bari kuri internet bakareba ayo menyo 80 washyize hanze bakareba iyo nduru wanitse uri kwa samahunga bahita bavuga ati uyu mu president ku isi no mu ijoni ukunzwe bahita babona ko ari ibitangaza byabaye nyamara ukaba ubundikiriye imitima y'abanyarusizi bari kurazwa hanze bari gukubitwa abagabo babo bari gukubitwa nkoni zirimo bari mu mazi ubwo ngubwo ukaba upfutse amatiyo n'amatiyo y'amazi abanyarwanda banywa amazi y'ibirohwa kubera ko wasamye gusa kuri stade Amahoro ndagira ngo mbaze ugiye kuvaho ngaho wasaraye uragera mu rugo urakenera ibinini bigomba gutunganya umuhogo wawe cyangwa se uragerayo wanarwaye inkorora ni gitifu w'umurenge araza kuza aguhereze nibura idoze cya saraguha n'ibinini bya 500 kugira ngo ugabanye iyo nkorora wabugorye gusa ntuve no kwibyo none se uyu munsi wano nugera mu rugo iwanyu ntabwo uri butange mituweli barakuba bariya mituweli kuko wabize icyunzwe barakuba bariya mituweli cyangwa uwo ngirwa perezida nimara kurahira barakujyana mu rugwiro baguhe kwipira kegwa rye gose ubu se nibamara kurahira baraguha ku mushahara wa Ivan Kagame baraguha se nibura imwe muri pozisiyo muri leta imbesire kutamenya ubwenge no kudatekereza mu kareba hafi nk'ibintu ubu se nibura ibyo urimo ubu uyu mugabo ugiye kurahira nta nda okay muze kureba na video nahise nkurikizaho
muze kureba na video nahise nkurikizaho y'igitera hamwe kiri gusenyera umuturage. Nzajya mbyita ibitera hamwe ibihutu byose bikora ubugoryi, nzajya mbyita ibitera hamwe mumbabari ibihutu byose, kuko hari intera hamwe zo kwati torutaremara, hari n'intera hamwe zo kwabyara imana. Intera hamwe zo kwati torutaremara ni ibizikora, intera hamwe zo kwatito ni ibizikora byo gusenyera abaturage, byo kuza kudabagira mu bantu, byo kuza gushinyika amenyo mu gihe abantu bifashe kwitama. Izo ni zo kwatito rutaremara. Nawe intera hamwe zo kwabyara imana ni twebwe, ntabwo twabona ibigoramye ngo turangize tubikomera amashyi impossible. Ni twe intera hamwe zo kwabyara imana. Abatatuzi mujye mugeza mututu nabasobanurire. Ntabwo ndi nitwebwe rwose, ntabwo nge nabona ikintu nk'iki kigoryi cyangwa se cyakigabo mwabonye kiri gusenyera umuturage, cyakanya cyafunyije isura, cyayigize nk'amabyi mashyashya cyangwa se nk'urubyindi rwanyagiriwe mu ishyamba, baranjya bakanarukandagira ukagira ngo ibyo kirimo rurashimwa. Maze iyo mba mpari nkakwereka, hari umugabo wari ugiye kukinywa Petero Muhiri, mbona aratinya, ariko buryo mba mpari ngumi yari guhita yirya, wenda bakandaza muri kasho nkaza gusemba abazi babanje kunkandagira ibifu, kuko nicyo bakora nta kindi. Narabibabwiye rwose, ntabwo njya ninya kubivuga, ngaho mundebere ku izarye namwe mumbwire. Uyu mugore nibura se rent, inzu yishyura y'ubukode kuko arakodesha, ndamuzi arageye iwasange bamwongereyeho nibura amezi abiri y'ubuntu. Ubujiji n'ubucakara bizageza ryari? Wakabaye wasigaye mu rugo ukaba ushakira abantu umugati wa kigoryi, wakabaye wasigaye mu rugo ukaba ugerageza. Uretse ko banyarwanda icyo nendaga kubabwira kwirirahira ryo, ejo bundi polisi yiriwe mu mago y'abantu ibazana ku gahato, mwabonye ko bacishijeho n'itangazo rivuga ngo ntibagire ubwoba nibaze ngo muri stade n'amahoro, ngo umutekano ni wose, ntihagire utinya kuza ngo nta kintu bari nta kibazo bari bugire. Ibyo rero byo murabizi ko kugenda bakayora abantu by force, utagiyeyo bakakwita inyangarwanda, niyo turufu ni nacyo gitugu, ni nazo mbaraga bo bakoresha. Banyarwanda, banyarwanda kazi, ibi tuzageza ryari? Tuzageza ryari? Reka nze ngaruke mu kanya.